beza Magic TV umugore kwisonga. Reka mbasuhuze nshuti bavandimwe ba beza Magic TV, mwebwe mwese dukunda guhurira muri amasomo yacu y'ubwiza, imirire iboneye, iterambere, utuntu n'utundi turabakunda. Muri abantu b'ingenzi kandi muri abantu duha agaciro, twubaha, mwubahwe wowe ufata umwanya ukareba ibiganiro byacu, ukaduha umwanya wawe, niwubahwe rwose. Turakubaha natwe. Tugiye rero kuvuga uyu munsi ku kintu cy'ingenzi kandi tudakunda guha agaciro, ariko kandi cyagombye guhabwa agaciro, ikintu kijyanye n'imirire. Abantu nkunda kubivuga ibi bintu, ariko hari abantu ntabwo babiha agaciro. Abadamu cyane cyane nibo badakunda kubiha agaciro. Abadamu bakunda guha agaciro cyane kwisiga, bakabiha umwanya, bakabifatira umwanya, ukabona bashyushye mu mutwe, bakoze uko bashoboye, birukanse mu mavuta, abana yahindaguye bikanarinda bibicira n'uruhu kubera kumya gushakisha ayababera meza. Ariko icyo nababwira ni iki ngiki, sorry gato, iyi telefone ndumva igiye kunderanja, reka mbanze nicecekeshe. Icyo nababwira ni iki ngiki, nuko amafunguro gusa adashobora na rimwe, nako amavuta gusa adashobora na rimwe kugufasha. Ntabwo amavuta yagufasha yonyine utageretseho kurya neza. Amafunguro ni ikintu cy'ingenzi cyane ukwiye guha agaciro. Uyu munsi rero ngiye kukubwira amafunguro ayo bita noneho amafunguro ya anti-age, ya yandi ukwiye kwitaho, amafunguro nk'umunani ukwiye kwitaho. Nubwo nagiye mbivuga kenshi, ariko aya ngaya nibura n'ibindi ujye uyagerageza, kuko n'amafunguro tuzi ashobora kuboneka. Harimo ayo batubwira ugasanga ntituyazi, muri Afurika wenda ntitwayabona, mu gihugu cyacu ntitwayabona cy'u Rwanda, ariko ukaba wumva harimo n'andi ushobora kubona. Nta rwitwazo ruhari rwatuma uvuga ko watinze kunoza ubuzima bwawe, kuko ibyo utakoze ejo wabikora uyu munsi, kandi ubuzima bwawe bugatangira kugira ejo hazaza. Beza Shop tugufasha kugira umubiri mwiza ubikesha produits zitandukanye, aho tubafitiye amavuta meza atikira ubu ndetse n'ibirebana n'imirire iboneye. Muradusanga mu nyubako ya Chique, Foyer ya Zero, umuryango nimero D 020 akarongo 23. Mwawe ikaze mu mujyi wa Kigali ndetse namwe mutuye mu ntara, tubibagezaho mu buryo bworoshye. Duhamagare kuri 087 89 495 27 cyangwa 07 85 59 95 53. Ushobora no kutwandikira kuri WhatsApp ukoresheje izo nimero. Beza Show, igisubizo cyizewe. Karoti ni kimwe mu byo ukwiye kwitaho cyane. Karoti ukwiye kuyitaho kubera yuko ifasha cyane ziriya za icyo bita ngo radicori brevi, ya bintu by'imyanda gusohoka mu mubiri, kandi nanone agafasha mu kubuza uruhu gusaza imburagihe. Karoti rero ukwiye kuzibandaho cyane, ukazirya ndetse ukanazihekenya. Izindi nanone ni imboga za broncoli. Broncoli ni imboga ziboneka ku masoko hirya no hino, ziganjemo vitamine C, zifasha cyane mu kugabanya kubyimba k'uruhu, kandi kubyimba k'uruhu no gukweduka kwabyo nibyo bifavoriza collagene gushira, noneho ugasanga bituma uruhu rusaza vuba. Iyo rero uyiye izi broncoli, izi bifavoriza collagene kuzamuka, hanyuma bikabuza uruhu gusaza imburagihe. Ubwo rero ugomba kwita cyane kuri ibi biribwa bya broncoli. Ikindi nanone batubwira ni amavuta ya olive cyangwa huile d'olive, amavuta y'imyelayo ariya dusa olive oil. Ariya nanone afasha cyane cyane mu gutuma kubamo vitamine E iririshe cyane. Arimo vitamine E iri hejuru, kandi vitamine E na irimo za polyphenol, icyo bita polyphenol, ikinyabutabire gifasha cyane mu gutuma uruhu rudasaza. Ni ukuvuga ngo ibingibi by'uruhu rwacu epiderime zayo bituma bidakweduka iyo wibanda ku mavuta ya olive. Ikindi ukwiye kwitaho mu binyobwa ni amazi. Selile z'uruhu zikenera cyane amazi, ugomba kwibanda ku kunywa amazi. Ibingibi twagiye tubivuga kenshi, cyangwa ibyitwa ngo huile d'olive, nuko wenda bidakunda kuboneka mu Rwanda, ariko ushobora kubibona nko mu maduka wenda y'Abahinde n'ahandi, ushobora kubibonamo izi za huile d'olive. Sinzi niba umuntu yabasha kuzibona mu buryo bworoshye, ariko ni impeccable, ni nziza cyane ku maserire y'uruhu. Aya mavuta ya huile d'olive, amazi na amande
na olive oil birafasha cyane ku ruho. Ikindi ukwiye kwitaho no kurya amande za amande. Muzi ko tujya tugira amavuta ya amande duse n'imindi yatuma uruhu rudasaza, ariko amande noneho nyirize na kuzirya zibamo vitamine A. Vitamine A ni ingenzi cyane ku ruhu mu gutuma rudasaza, kuko ifitemo garama 25 igize 30% by'uruhu rwacu. Ubwo rero kugira ngo udasaza vuba ugomba kwibanda ku kurya amande. Nigeze nzivugaho ari kiganiro nashyizeho cya amande duse, ari byo bitare baye nacyo kirakenewe cyane, ariko ntago napfa cyo wapfa kukibona. Aho cyo ngiye kubabwira ni avoka. Avoka zirafasha cyane ku ruhu rwacu, kandi avoka ziraboneka hirya no hino. Ukwiye kwibanda rero ku kurya avoka, ukibanda ku mavuta ya olive, ukibanda kuri karoti, ukibanda kuri broccoli. N'utuntu duke mvuzeho kandi twingenzi, nitwo twingenzi kurusha ibindi, nubwo hari ibindi, ariko karoti, avoka, amande na amavuta ya uri uwira. Hanyuma ikindi nshaka kugira ngo wibandeho cyane mu binyobwa, ubundi binyobwa byemewe kunywebwa buriya ni bibiri, ibindi byose ni ugupfa kunywa, wenda nibikaba ntacyo byagutwara, ariko ntibigire n'inyungu bikongerera kukubuza uruhu gusaza. Nk'iyi grenadine, iyi ji ya grenadine, iyi ji mugomba kuyishaka. Umuntu wese udashaka ko uruhu rwe rusaza, umuntu wese udashaka gusaza imburagihe, umuntu udashaka gukweduka ku ruhu, umuntu ushaka kugaragara neza, nutanywa amazi by'unyweye ji, izindi ji uzihorere. Biriya bintu by'imitobe mujya gukoresha, kereka ari imitobe ya natirere wikoreye mu mbuto z'umwimerere. Ariko niba ushaka kunywa ji ufunguye ubwawe, koresha iyi ji. Iyi ji kandi ishobora gufungura ibindi. Ushobora gukora nka ji ya kokombre ukayifunguza iyi ji. Uba ukoze ji nziza cyane, kuko izanamo uburyohe, igiramo agasukari karyoha, kandi nti ukaba wungutse kabiri, wungutse intungamubiri ziri muri kokombure. Ushobora gukora ji ya karoti. Ji ya karoti niyeza kubigisha uko muyikora, ugashyiramo iyi grenadine ukaba wungutse kabiri. Rero iyi ji, nkuko udakwiye kubura ya vinegre y'abagore mu rugo wawe, ntukwiye no kuburamo iyi ji. Iyi ji ya grenadine uyikoresha andi majuisi, kandi ituma uruhu rudasaza. Rero nayo ndimo mvuga ku biribwa n'ibinyobwa, iyi ji nayo ni ingenzi cyane cyane. Byabaye ngombwa ko nzishaka nkazinana kuri shopu, kubera ko nzi ko nazo zifite umumaro mu gutuma uruhu rudasaza. Ikintu cyose kijyana n'uruhu n'imirire iboneye no kudasaza kwarwo narakiyegereje. Harimo rero n'iyi juice, ntihenda, irahenduka, kandi ushobora kuyikoresha ama juice menshi. N'abantu bagira ama acide mu gifu n'ibindi bajya babaha ama regime, mushyiramo iyi juice ikagufasha. Ni byiza rero ko uhita ko kwisiga, nkuko tubikurikirana ukwiruka ahantu henshi ushaka kwisiga, ariko ni na byiza ko uhita no kumirire no kubyumva kugira ngo urusheho kugira umubiri mwiza. Turabakunda, muri abantu b'ingenzi, muri abantu duha agaciro, mwubahwe, mukurikirana aya masomo yacu, kandi mukomeze mugire ubuzima bwiza. Tukwibutse yuko ushaka ibituba turi kukubwira, amavuta n'ibi by'imirire iboneye n'andi ma complement alimentaire, ugera kuri Beza Shop muri Chic, muri Flow ya Zero, umuryango ni 2023. Cyangwa ukaduhamagara kuri ya nimero ubona mu biganiro. Muze rero tubakire, muze tubahe ibi bintu by'ingenzi, yaba mu kurya, yaba no mu kunywa, ibyo dufite n'ibyo twatoranyije mu bindi byinshi bihari. Wenda tuzakomeza tukareba n'ibindi uko tugenda dusoma tukabibegereza. Ni buhoro buhoro, uyu uhageze usanga wenda atari na byinshi cyane, kubera yuko turacyarimo kugenda tubyegeranya. Ntabwo dupfa gushyiramo ibintu byose tubonye, dushyiramo ikintu tuzi neza, twizeye ko kidashobora kwangiza uruhu, yaba ku ruhu, yaba ku mavuta, yaba no ku byo kurya. Murakoze, mugubwe neza, bye bye. Narwitwazo ruhari rwatuma uvuga ko watinze kunoza ubuzima bwawe, kuko ibyo utakoze ejo wabikora uyu munsi, kandi ubuzima bwawe bugatangira kugira ejo hazaza. Beza Shop tugufasha kugira umubiri mwiza, ubikesha produits zitandukanye, aho tubafitiye amavuta meza atica uruhu ndetse n'ibirebana n'imirire iboneye. Muradusanga mu nyubako ya Chic, Flow ya Zero, umuryango nimero D 023. Muhawe ikaze mu mujyi wa Kigali, ndetse namwe mutuye mu ntara tubibagezaho mu buryo bworoshye. Duhamagare kuri 087 89 45 27 cyangwa 07 75 59 95 53. Ushobora no kutwandikira kuri WhatsApp ukoresheje izo nimero. Beza Show, igisubizo cyizewe.